Ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya BTN TV tariki ni 30 kwezi n'ukuboza mwaka 2020 umunsi ni kwa gatatu tukaba tugiye kubageza amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye n'amakuru haza kwibanda ku ngingo z'ingenzi kurikira. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba n'umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yashimye umuhate abagize ingabo n'izindi nzego z'umutekano bakomeza kugaragaza mu kuzuza neza inshingano zabo bifuriza n'ishya n'ihirwe mwaka 2021. Naho abaturage b'imirenge ikora kuri pariki y'Ibirunga mu karere ka Nyabihu baravuga ko bangamiye n'inyamaswa cyane cyane imbogo ziva mu ishyamba maze zikangiza ibintu n'abantu. Nyamirambo abaturage baravuga ko bakomeje guterwa urujijo n'umurambo wa Mutabazi Leonard w'imyaka 37 wasanzwe mu nzu yabagamo yapfuye aho bikekwa ko yamaze iminsi ibiri yarapfiriye muri iyo nzu. Hanze y'u Rwanda polisi y'igihugu cya Uganda yongeye kubuza Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine kubona n'abarwanashyaka be mu bikorwa byo kwiyamamaza n'ukuyobora Uganda mu matora ateganyijwe umwaka utaha. Naho mu gihugu cya Yemen ku kibuga cy'indege cya Aden haturikiye ibisasu bw'indege yari itwaye abagize guverinoma nshya yari imaze kugera ku kibuga cy'indege abagera kuri 23 bamaze gutangazwa ko bahasize ubuzima. Reka nongere mbahe ikaze muri aya makuru yacu. Makuru murakurikirana munyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu BTN TV Rwanda ni kuri Facebook ndetse no kuri YouTube. N'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Karera Kayura ndi kumwe na ntwatsi zo kubahanga bw'ibyuma. Tutangira n'amakuru yacu. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yashimye umuhate abagize ingabo n'izindi nzego z'umutekano bakomeza kugaragaza mu kuzuza neza inshingano zabo abifuriza ishya n'ihirwe mwaka 2021. Ibi umukuru w'igihugu yabigarutse mu ijambo ageje ku ngabo z'u Rwanda n'izindi nzego z'umutekano ahanini rigamije kuzishimira no kwifuriza abazigize umwaka mwiza 2021. Perezida Kagame yavuze ko washima uburyo ingabo z'u Rwanda zikoresha umuhate mu kuzuza neza inshingano zazo by'umwihariko wazishimira uburyo zitwaye mu guhangana n'ibibazo igihugu cyahuye nabyo birimo n'ikibazo cya COVID-19. Ati "Nyurwa n'umuhate wanyu mu bijyanye no kuzuza inshingano zanyu ndetse no gushyira imbere indangagaciro zikomeye z'igihugu cyacu. Abaturage b'igihugu cyacu bakwiye kurwanirwa ndetse byaba ngombwa bakanitangirwa. Intangiriro z'umwaka mushya ni igihe cyo gusubiza amaso inyuma no kwisuzuma. Uyu mwaka ushize wasabaga byinshi ariko mwahanganye n'imbogamizi twahuye nazo zirimo n'ikibazo cya COVID-19 no kudatezuka kwiyemeza n'ubudakemwa. Igihugu cyacu giha agaciro imirimo yanyu." Perezida Kagame yakomeje ashima abagize inzego z'umutekano z'u Rwanda bari mu butumwa bw'amahoro mahanga nabasaba ko mu mwaka mushya bazakomeza kurangwa n'indangagaciro nziza bamaze kumenyekanaho. Ati "Ndohereza by'umwihariko ubutumwa bwo gushimira ingabo zacu ziri mu butumwa bw'amahoro mahanga. Ntabwo byoroshye gutandukana n'umuryango muri ibihe by'iminsi mikuru. Ndabashimira kubera kwigomwa mugaragaza hagamijwe kurinda amahoro ku mugabane wacu n'ahandi. Mu mwaka mushya muzasabwa gukomeza kugaragaza ikinyabupfura, kwigira icyizere no gukora cyane nk'uko ingabo zacu n'inzego z'umutekano zibizwiho. Kurinda umudendezo n'umutekano w'abanyarwanda niyo nshingano yanyu y'ibanze muri bimwe mu by'agahebuzo igihugu cyacu gishobora gutanga." Dukomeza n'amakuru yacu. Mu gihe kigo cy'ubwiteganyize kinafite mu nshingano Mutuelle de Sante gitangaza ko umunyamuryango uzarenza tariki 31 ukuboza mwaka 2020 ubwo ni ku munsi w'ejo ataratanga umusanzu wuzuye umwaka Mutuelle mwaka 2020-2021 azivuza yishyuriye ijana ku ijana. Abanyamuryango wa Mutuelle de Sante bo bakavuga ko iki cyemezo kije mu buryo bwihuse bakabasaba ko iki gihe cyakongerwa. Eve Christian arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Ibi byagarutswe na Ntigurirwa Deogratias, umukozi ushinzwe ubukangurambaga bwa mitiweli mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubwiteganyirize mu Rwanda kinafite mitiweli mu nshingano, mu kiganiro agiranye na BTN TV ko guhera tariki ya mbere uzaba ataruzuza umusanzu w'umwaka wa mitiweli wa 2021 azishyura 100% y'amafaranga yo kwivuza. Ingaruka ya mbere nk'uko nari mbivuze ni uko kuva kuri iyo tariki ya mbere wari usanzwe wishyura 50% nibura usanzwe yemerewe kwivuza. Ntabwo azongera kwemererwa kwivuza. Kugira ngo yivuze bizasaba yuko atanga ya 25% asigaye, haba ndetse n'utari waratanga na make cyangwa se watanze make cyane, nawe kugira ngo yemererwe kwivuza bizasaba yuko yuzuza umusanzu wose usabwa. Icyiza leta yashyizeho ni uko kuva mu kwa cyenda ngira murabizi ni naho ibyo byo kwishyura 25% ukaba wabasha kwivuza byatangiye, ariko ubungubu ni
bishyuye hari giye twategeza ukwezi ariko ntabwo ibyo gutegeza ukwezi ntabwo kirije. Bamwe mu baturage bagane na BTN TV batangaje ko iki cyemezo kibatunguye bitewe nuko amikoro atifashe neza kubera icyorezo cya COVID-19 basabye kuba bakongererwa igihe. Ibyo bintu nyimara kubyumva tubaye nk'ibidutungura ariko muri rusange byari ngombwa kuba iki cyiciro cyaba kirangiranye n'uyu mwaka ariko habayeho imbogamizi nyinshi. Imbogamizi za mbere zabayeho ni iki kibazo cy'uburwayi. Muziko guhera mu kwa gatandatu ari bwo abantu babaga batangiye gukoresha mituweli ya 2020 kujya mu 2021. Ibyabaye rero abantu bafite imbogamizi nyinshi harimo ikibazo cy'ubukene ko abantu benshi imirimo yahagaze ibyo bakoraga amafaranga birahagarara. Ubwanjye rero nifuzaga rero yuko leta yagira icyo ikora ikagira icyo yongeraho nko kugera mu kwa kabiri wenda kugira abaturage barebe ko baba bamaze kwiyoruganiza. Biragoranye kandi bisa n'ibitunguranye. Abaturage basobanukiwe n'ibyiza byo gutanga mituweli ariko hari ababa ari abakene akaba yatanga mu byiciro nk'uko byari byemewe umuntu akagenda atanga yabashije kubona. Murabona ko no muri ibi bihe bya corona abantu batakaje akazi inzara yabaye ndende bibaye byiza rero ababishinzwe bakongera igihe kugira ngo nibura bigere nko mu kwa kabiri babone gufata icyemezo cyo kuvura abantu 100%. Cyakongerwa kubera ko urabona ko iki cyorezo cya COVID cyaje cyatumye ubukungu bwe bwifata nabi mu baturage gushaka amafaranga ku wari ufite ikirakaje yemererwa kujya gushaka amafaranga urumva ni ikibazo. Ariko n'ubundi leta y'u Rwanda ko yari umubyeyi n'ubundi ikomeje kutwihanganira byaba ari byiza. Mbo nko mu kwa kabiri watanze igice yaba yarangije ya numva bya bihutiyeho kuko nibwo bakimara kudushyira mu byiciro. Ubwo rero ukuntu mbyumva ndumva batwongerera igihe bakongeraho igihe kuko biratubangamiye cyane. Ntabwo ejo bundi harabura iminsi ibiri ntabwo twabonye amafaranga ya mituweli. Nanjye uko mbyumva ndumva bakongera igihe kubera ko ntabwo twari tubizi benshi bimwe biradutunguye ni vuba kuko n'ubundi ukwezi ko kwagezemo duva baduha igihe rwose tukitegura tukayatanga. Kucyo kuba basaba kuba bakongererwa igihe nigurirwa Deo Gratias ku murongo wa telefone avuga na BTN TV yatangaje ko bitashoboka aho yavuze yuko uwamaze gutanga 75% kugira ngo azemererwe kwivuza agomba kubanza gutanga 25% abura naho kubatanze ari munsi nabo bagomba kubanza kwishyura yose basigayemo kugira ngo bemererwe kuvurwa. Ko mbere twishyura bari basanzwe bazi ko ari ukwishyura % kugira ngo bemererwe kwivuza niyo yari 75% akemererwa kwivuza. Arabizi ibyo nzi bikunze ko ku itariki ya mbere bizamusaba ko yuzuza wa musanzu kugira ngo abashe kwivuza. Bivuga ngo biramusaba yuko azatanga 25% isigaye kugira ngo yongere kwemererwa kwivuza. Kugira ngo azongere kwemererwa kwivuza bizabasaba kwishyura iyo 25% isigaye. Muri rusange abanyamuryango bakabaye bari muri mitiweli kuri ubu barasaga 12,000,000 kugeza ubu bamaze kwishyura umusanzu bakaba ari 11,200,000 bangana na 85%. Hakaba hasigaye abagera kuri 2,000,000 batarishyura ubwisungane ngo basoze uyu mwaka wa mitiweli mu gihe muri aba abishyuye 75% bagera ku 165,000 akaba ari nabo basanzwe bivuza ari nabo cyane cyane bakangurirwa kwishyura vuba kugira ngo batazahura n'imbogamizi zo kurenza itariki ntarengwa igenwa na guverinoma y'u Rwanda ariyo 31 Ukuboza. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali. Tukomeza n'amakuru yacu by'umweru bitatu birashize Kigali habiri murikagurishwa mpuzamahanga ariko rikaba ryarakozwe mu bigoye bitewe n'uburyo mu Rwanda ndetse n'isi yose muri rusange mu rwego rwo kwirinda indwara ya COVID-19. Kuri uyu wa gatatu rikaba ryashoje ku mugaragaro hatangwa ibihembo ku bigo bigiye bitandukanye ndetse n'abikorera banyuranye. Aho umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda yashimye ko iri murikagurisha ryagenze. Biharuko n'ubundi ni uko iyi expo yabaye mu bihe bidasanzwe COVID nuko mwese mubizi ariko twasanze yuko abantu benshi baze bararyitabira
kandi muri iyo spirit yo kurwanya covid ni ngombwa yuko n'aba exhibitors tusibye n'aba exhibitors n'abandi bose batugana amenya ko covid hari kandi tugomba kwirwana twese hamwe so kuvuga yuko byabaye mu bihe bitari byiza nyine uko tubizi ariko ntabwo byavuze yuko private sector igaragaza ibyiza dufite mu Rwanda no gukangurira abanyarwanda bose kugura made in Rwanda products. Ubutumwa twatanga ni uko nkange umuntu ukorera Minicom na government ni uko abantu ntabwo bagomba gutinya products za made in Rwanda ifite ibintu byiza kandi bikorwa ino mu gihugu. Turashikiriza abanyarwanda bose kureba ukuntu bashobora kubigana bakabigura kuko nabyo baramwe gukontributinga kuri GDP y'u Rwanda bikanafasha igihugu cyacu gutera imbere. Ntabwo ko abanyarwanda benshi n'abantu baturutse hirya no hino baje bagura ibiri made in Rwanda bigaragaza yuko dufite ibintu byiza kandi turakangurira abanyarwanda bose kugana iyo politiki yacu y'u Rwanda kugira ngo bateze imbere u Rwanda nk'uko nabivuze ariko nanone bamenye ko dufite ibintu byiza tubivuga kandi turimo kubifatanamo na Minicofin na BNR kugira ngo dufashe abo bantu babaye affected na covid kugira ngo nabo babonye not only working capital ariko n'amafaranga yo kubafasha kugira ngo baraninge business zabo neza. So guverinoma y'u Rwanda yashyizeho icyo kigega icyo twabwira aba businessman na women kuko cyane cyane n'aba bari hano yuko bashobora kugana icyo iyo fund then bagakora application kugira ngo babone ayo mafaranga kugira ngo bakomeze bacuruze neza usibye ko dufite turi mu gihe kibi cya covid bishobora gutindaho gato ariko turabizeza ko icyo kigega kirahari kandi turahari kugira ngo tubafashe. Naho ku ruhande rwa PSF Chairman Rugaga nawe akaba yashimye uko imurikagurisha ryagenze avuga ko kubijyanye n'ibikorwa bikorerwa mu Rwanda Abamerika biyongere kurenza indi myaka banaho no gukangura abanyarwanda ndetse n'abaturarwanda muri rusange gukunda ibikorerwa hano wacu mu Rwanda. Vice Chairperson wa PSF twabibonye ku buryo tutiteguraga kuko nk'uko mubizi ubusanzwe twayiteguraga mu bihe bisanzwe bimeze neza ariko muri ino minsi nk'uko mubizi ari u Rwanda ari n'isi yose turi mu bihe bidasanzwe by'iki cyorezo cya covid 19 tukaba twarayikoze muri ino minsi iki cyorezo kirimo ari tukaba twashoboye kuko twabivuze twakiriye abantu bamurika bagera kuri 382 ndetse harimo n'abanyamahanga bashoboye kwitabira 78. Ibi rero bitwereka ko habaye ubwitabire bwiza ukurikije ibihe turimo kandi tukaba tushimira abashoboye kubyitabira muri rusange. Ibijyanye na Made in Rwanda muri iri murikagurisha abantu bariyongereye ukurikije n'igihe gisanzwe tukaba tubona ko ari ubwiza n'ubwinshi bw'ibyari bisanzwe muri iri murikagurisha bikaba byariyongereye tukabona ko abarimo gukorera ibintu mu Rwanda iyi gahunda irimo kugenda itera imbere ukurikije uko umwaka ugenda uza tukaba dushima uburyo abacuruzi n'abanyenganda muri rusange barimo kubishyira mu bikorwa. Turashimira abashoboye kwitabira iri murikagurisha kuko nk'uko twabivuze mwabonye ko ritari rwose abantu bashoboye kubahiriza kwirinda ingamba zo kwirinda twari twashyizeho bakaba barazikurikije tukaba dushimira muri rusange abantu bose bashoboye kubyitabira kandi dushishikariza abaturarwanda bose ko bakwitabira ibikorerwa iwacu kuko
turebye muri rimurikagurisha uko byari bimeze hari ibikoresho byiza ndetse urebye usanga biruta ubuziranenge n'ibyo dutumiza mu mahanga murakoze cyane Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza bikadusenyera inzu bikangiza n'indi mitungo ni muri urwo rwego Minemi ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati guca no gusibura imiferege iyobora amazi ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta Amaganza. Ngaho ngi ibiribe mu gicero bitatwakurikijwe umumaro ufite mu mubiri. Ndabizi. Ngaho bibwire. Ibirenze indwara ibitera imbaraga nibyo bakubuka. Aha, ibirayo mu cyiciro mu byo bakumubiri. Oya, biri mu bitera imbaraga ko nibinyama fufu. Ngaho mubiri inyama nibishyimbo bitera imbaraga. Oya, biri mu byo bakumubiri kuko nibikoko mu mwaka ku matungo nibinyamisogo. Inanasi ni ibirinda indwara. Ibyo nibyo. Nize rekora tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka ngo inyama nazo zikugabanyirize ibiro. Nuko ntabwo nzongera kurinda kumenya. Mubyeyi, gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi wawe ufite bwose. Indyo yuzuye igomba kuba irimo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata, amagi, amafi n'ibindi. Ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika. Abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Wavuga ute kusobanutse nyamara nta gikoresho niki umuntu yasanga iwawe kijyanye n'icyubahiro cyawe komera rwose ku ishema ryawe utunga ibikoresho nk'ibi biguhesha agaciro byo muri Silverwood Furniture ubwa neza muri comfort intebe nk'izi zo mu ruganiriro zikoze mu ruhu runoze mu muryango musangirire kuri aya meza maze ababasura babashimira ubusirimu nimunaruhuka kandi muvimvire mu gitanda nk'iki kivura amavunane muri Silverwood Furniture ni harasobanutse bagurira ibiramba kandi bitanga umudendezo urabona nk'izi garderobe utu tubati za kwiziniyeri imashini zimesa n'ibindi byinshi original Silverwood Furniture yivanira ku ruganda muri Turukiya Silverwood Furniture Limited wadusanga ku Kicukiro muri Gracia House iruhande rwa House Mount Kenya Reka murangira ahantu haberanye n'ubukwe hamwe uvugira urukundo urugo ruhavukiye rukazarama ni muri Luxury Garden Palace mu mahumbezi ya Mont Kigali ikarama hafi y'umudugudu wa Norvege ukihagera urakiranwa urugwiro mu busitani butajya busibangana ku mutima w'ababubonye ngaho rero ubukwe bwawe budushinge tuburyoshye kuva butangiye kugeza burangiye mwitwikurura n'ibinarimba kandi uhacumbike kuko hari maison de passage ya class kuba afite ibindi birori namwe cyangwa inama Luxury Garden Palace hari amahema y'uruhehe mure amwe ya rutura ndetse na parikingi yavutse vunyisha rero tugutegurire uhagera utengamare muzakarasa rero iki kinyobwa mutuye kitwa ikosoro umugabo ukinyoye rwose aho na kanyamuneza ariko kandi ndabasaba n'ijambo kayita arashaka numvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira ijambo Ini ikosora nanya nkabu muhamya ikosora warisanga mu gihugu hose mu butike n'amalimentation mwizi waza kudusanga aho dukorera inyabugogo mu nyubako nshyashya y'inkundamahoro modern market aharebana na iwasa bagane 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 ibyo yose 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 kabisa ikosora ni ya mbere mama ye ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61 Yamasafuriya yafumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminium y'umwimerere ada
udafatwa n'umugese tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17 aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye harimo nka Kia Pot Giant Pot ndetse na Boxic Pot itegereze neza hatagira ukubesha kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara abifuza kugura detail no kurangura aya masafuriya meza mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera I Masaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka cyangwa mukaduhamagara kuri 0786505925 cyangwa se kuri 0783283239239 waba uteka kumbabura cyangwa kuri gaze amasafuriya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye Nacyara makuru ya BTN TV makuru mukwikana munyize no kumbuga nkoranyambaga zacu BTN TV Rwanda ni kuri Facebook ndetse no kuri YouTube dukomeza n'aya makuru ni mwijoro ryakeye mu murenge wa Kanyani mu karere ka Nyarugenge abereye impanuka ikomeye ikamyo ripakisimo aho yarenze umuhanda ikagwa mu rugo rw'umuturage kubwa amahirwe akaba nta buzima bw'umuntu yahitanye abaturage bakabavuga ariko ko habayeho gutinda kubaho ubutabazi kumbe umushoferi ari muri modoka warabatsikamiwe n'iyikamyo Ndahiro Valence Papi yahageze muri ayo masaha dutegura inkuru ku buryo burambuye Isamune ni minota 43 ndi mu kagari kataba mu murenge wa Kanyinya hakaba ari mu karere ka Nyarugenge aha mureba hamaze kubera impanuka y'ikamyo yaritwaye n'umushoferi witwa Nishimwe imyaka 25 ayikamyo yarivuye mu karere ka Musanze ipakiye sima yagera muri rikorosi ikarenga umuhanda ibanje kugonga ibyuma bikarangira iguye mu mbuga y'umuturage kubwa amahirwe yaba banyiri urugo ndetse n'uyu mushoferi warutwaye y'ikamyo nta numwe wari wakatakariza ubuzima iyi mpanuka ibaye asa mbere gutyo nitwa Iradukunda Patrick nuye mu mudugudu wa Nyarurama mu kagari kataba mu murenge wa Kanyinya akarere ka Nyarugenge imanuka itewe n'ikamyo yaritwaye sima giye kubona mbona inyituyeho nange biranungwa ariko byanze kunze nange sindamenye cyateye imanuka simbizi gusa ngiye kubona bona birabaye nyine namwe nkuko mubibona niyo ruri muri iriya nzu wenyine iyi nzu nyibanamo n'umuryango w'abana bane ni nje mukuru mwese muri bazima ntawe hitanye twese turi bazima nta kibazo kintu cya mbere ni ugushimira Imana kuba ngize amahirwe nkimitane n'umuryango wanjye ni ugushimira Imana nicyo kibanze kuko yiza ukuntu mbibonye twese ari kuduhanagura bikarangira umuryango kazima ariko ndashimira Imana kuba turokotse twese ubu ikintu gikurikiyeho ni ukwiga ukuntu iri korosi narivamo kuko ntago buri gihe rigwamo imodoka ni ukubyigaho nkareba icyo nakora nkava mu nkengero z'umuhanda ayo buno bwa kabiri bimaje kumubaho kuko ubu ngubu ndabona yahimuka akareba ahandi yajya akahunga no muhanda kuko nubwa kabiri bumwigeze impanuka ngo sigugambere zihaba mubona ziterwa n'ikintu muranga ariko abashoferi ni imiterere mibi y'umuhanda mubona impanuka za hano ziterwa n'iki ntabwo twabimenya wasanga ari nk'uburangare bw'abashoferi ni ikoni ribundi ahangaha hari ikoni ribi cyane n'ahangaha yarigiye kuhagwa kuri ziratu zo hirya kereka nk'abashoferi buriya wenda bababwiye bajya bagera mu irikoni bagasiramo dodani kajye mbese bahagera bakagira dodani niho bakajya bahagera zikabaza zikagabanyuka umuvuduko impanuka twagiye kumva twumva imodoka irimo kugenda ifata amaferi tugiye kumva twumva birakubise twumvise bikubise ubwo bikubise tuza tuje kureba dusanga uyu muturanyi wacu byari bigiye gutwara Dari nkasanga byari nka saa 3 mu gihe abaturage bavuga ko iyi mpanuka yabaye hashyira saa 3 z'ijoro twahageze ku isaha y'isaa 8 n'iminota 30 dusanga abaturage ndetse na polisi barimo kugerageza gutera majeke kugira ngo barebe ko uyu mushoferi yakurwamo agahabwa ubuvuzi mu gihe n'ubusanzwe abaganga bari barimo kumuhera ubuvuzi munsi y'iyikamyo aho yari arimo kunihira
Nicyo abaturage bavuga ko iyo polisi za gutabarira igihe hakiyambazwa imashini kabuhariwe mu guterura iyi modoka bakayimuterura hejuru yari gutabarwa bwangu ngo dore ko kuri ubu ngubu bashobora no gukeka ko ashobora kwatakariza ubuzima bitewe n'amasaha yikamye mu maze hejuru kereka muzanye we na depanage niyo yamukuramo kuko urabona reba baheresa atatu bagerageza none byanze barimo gukoresha ka bomboni hari na kurabona ntango ufuga afite ibyo bahereye none binize kugira saa 9 ahangaha kugira ngo izi maruka zigabanyuka ahangaha tegwa n'uburangare bw'umushoferi Shoferi nuwe warangaye ntabwo ari kuvuga ngo aguye kubera ko yabuze feri n'uburangare bw'umushoferi bwo kwiruka. Ubwo rero kugira ngo izimanuka zigabanyuka ahangaha nuko bahashyira dodani wenda zikabishatu. Zo zagabanyura izimanuka zo muri rikorosi. Ko iha musage izo dodani ngimanuka ibaye saa 3. Ikamya turutse rugura yiruka ikuba amaferi cyane bigaragara ko kugarura imodoka byamunaniye. Birangira no imodoka ayibiri gushemese umuhanda manuka bayisa 3 zuzuye zo mugoro ngeze ya masaha rero urabona bayisa 8 hago umuntu baramukuramo iyo bazana kereke down wenda bari cyo babashe gukora umuntu akavamo ariko ntago bari bwa mukuremo kuko bira bari gutera majeke n'iki ntago biri gukunda keretse neza kereke down akaba ariyo ibasha kuzamuraho gatoya kira cyuma cyamufashe bakabona uko bagikata cyavora akaguru kafashwemo bakamukuramo no bitagenda gucyo ntago mu ndari buvemo eh kwasiga ubuzima ashobora kuba hasiga kubera ko umuntu abayavuye mu kare upolisi ikora ubutabazi igiye yahagereye amasaha imaze iri kurwana ngo bari guteranuza ngo babashe kumukuramo amajeke adafite umumaro keke dawuni bayaje bakayizirika bamara kuyizirika bakayizamura gatoya bakayitendeka umuntu bakamukuramo yari byoroshye kibazo ni cya polisi kandi bikoreshera bifite ifite ibikoresho bihagije ariko reke down ya gisirikare hari ya polisi ubufasha bari bafite ni polisi yagombaga kubukora kurangura muri abo yarangije kuvamo ubu ni uburangazi bwa polisi kandi irahari Umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari waje gutabara bwangu ahamanya n'abaturage ko uyu muhanda wakabaye ushyirwamo utugabanya muvuduko mu ndimi z'amahanga ibizwi nka dodani murakoze ni tukabasha inyase inyase abandi executive wa kagari kata hano ni mwikorose nubwa kabiri habera impanuka uyu muhanda sino hano gusuhereye kuri twita ku giti cy'inyoni kuri Arsenal zamuka muzi ko na mu makorose yakunze kubamo impanuka ubugizi bwo buhora bukorwa inzego zishinzwe zirabikurikirana impanuka yabaye mu masaha 3 n'igice z'ijoro icyayiteye cyo ntabwo twakimenye ni imodoka yari ipakiye isima ntabwo rero twayimenye wenda inzego zishinzwe niyo zabimenya z'umutekano polisi niba yenda ari feri yabuze cyangwa se ari ikindi twe ntitwabimenye no ku kijyanye no kuba uyu muturage asaba ko yakabaye yimurwa muri rikorosi bitewe n'impanuka zidahwema kuhagaragara ukurikije imvugo y'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari nta cyizere cy'uko ubuyobozi bushobora kuzamwimura muri rikorosi ubwo rero yenda iki ni cyifuzo cye ikintu cy'ubwo cyarebwaho kuko biragaragara ko atuye mu ikorosi ariko numva wenda kuvuga ngo yakwimurwa numva nawe uruhare rwa mbere ari urwe kubera n'umutekano we abona wenda ubangamiwe n'umuhanda nawe ashobora gufata iya mbere akaba yafata icyemezo akimuka ubwo twakoraga iyi nkuru abaganga ndetse n'inzego z'umutekano bari bakirimo gukora ubutabazi bwihuse kugira ngo harebwe ko uyu mushoferi yakurwa munsi y'ikamyo yari yamushikamiye amaguru BTM TV mu murenge wa Kanyinya mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi reka tumushimire Ndahiro Valence Papi dukomeza n'amakuru yacu n'abaturage bo mu mujyi wa Gisenyi aho batangaza ku kibazo cy'amazi gikomeje kubatera inkeke mu gihe ubuyobozi bwo buvuga ko habayeho gusaranganya amazi mu gihe yitegereje ko ibigega bishobora kuzakemura ikibazo ku buryo burambye bikomeje kubakwa biri hafi kuzura Kevin Christian yarahanyarukiye yaduteguye nko ku buryo burambuye imbunyenge turazifite none ngubu hari umukecuru
yakubise ihembe uwo mukecuru ari mu bitaro imyaka zarononokaye n'abaturage bo mu mirenge ya Karere ka Nyabihu ikora kuri pariki y'ibirunga bavuga ko batewe impungenge n'inyamaswa ziva mu ishyamba cyane cyane imbogo maze zikangiza imyaka yabo ndetse zigakomeretsa n'abantu inyamaswa ziratwugarije cyane abo ku ishyamba bo bisanzwe bibabaho ni ibisanzwe kuko bageraga nka gutyo wenda bakazigarurira hafi bakamera nk'abazikumiye wenda zigasubirayo ntabwo twegwe cyagaragaraga cyane ku buryo zamanuka ku buryo zaza zikaza kugera hano hafi na kaburimbo ziraza zitwikiriye ijoro zikaza zagira mu giturage zikangiriza abantu zikangiriza imyaka y'abaturage bega zikatubuza umutekano ibyo aba baturage bavuga barabishingira ku kuba mu cyumweru gishize ku munsi mukuru wa Noheli hari imbogo yavuye mu ishyamba yinjira mu giturage maze igenda yangiza imyaka yabo ndetse ngo hari n'abaturage yagiye ikomeretsa cyakora nk'inzego z'umutekano zaje gutabara maze iyo mbogo zigerasira mu kagari ka Rurengeri mu murenge wa Mukamira wa Karere ka Nyabihu twagiye kubona ari nka saa 12 tubona imbogo ihubutse muri kiriya gitari mu rushihe kiracyo hejuru imanuka gucira amanuka mu myaka gucya abantu nabo bayikomera kugereza komeza kumanukiye hepfo ubwo noneho nibwo yaje iraze basha kujirihishamo no mu myaka hose muno nta handi tazengurukaga yihishamo ubwo noneho ubwo sinzi ukuntu bataba aba baturage batangaza ko kuba ntagiye bagira kizwi amazi abonekeraho bijya binatuma nubwo babyuka bagasanga amazi yaraje mu ijoro ariko bugacya agenda ibituma bashobora kumara icyumweru cyangwa se na bibiri hari naho bamara ukwezi amazi atari yagaruka mu murobine yabo akaba ariho bahera basaba yuko iki kibazo gishobora kuba cyakosorwa na make babona bagagira igihe bagenerwa bazajya bayaboneraho araje mu gitondo arongera aragenda sinzi igihe arongera kugaruka niba uno munsi yaje burashobora ashobora kuzagaruka nk'uko wa mbere nicyo kibazo kijya kihaba usanga mbese ikibazo cy'amazi muri rubavu kiracyahari pe oya ntabyo iyo gahunda ntayo tuzi uko urabyuka none agasanga arahari ejo ugasanga ntahari mbese nubwo buryo tubaye yagenda bamwe batavomye kangombwa yuko bajya no kuvoma sebe ya cyakariba kumva rero ntabwo biba bishimishije twaba ari mu mikorobe nyinshi nyine umuntu washaka nko gukora no kuyakoresha igashakiye nko kumesa bikaba ngombwa yuko ayabura amazi ni ukuvuga ngo hari karitsiye zimwe na zimwe zitarimo amazi nka karitsiye dutuyemo amazi ni make ya pe nk'uko ushobora gusanga nk'iyi karitsiye gutya amazi arimo nka uriya muhanda wo hepfo hano haraguru gutya amazi ari ntayo akaba ari kiyosike yonyine ariko mu baturage nta mazi ahari ingaruka zo ntizabura urabona iyo udafite amazi nta n'ubuzima uba ufite ikibazo cy'amazi yaza rimwe na rimwe hari gashobora kuba n'icyumweru gatarahagera uri kubyumva ko rero ikibazo cyo dufite ni ikibazo cy'amazi tu nawe urabyumva muri iki gihe cya corona ikibazo cyo bagihari urabyumva kwa gukaraba ndayo nazo twakaraba ikivu nacyo kivu nacyo atari seri cyo twasaba nuko ba kongera amazi ahagije tukajya tuyabonera ku gihe tu nta buryo wakwirinda tubasha kubona amazi yo kugira ngo wisukure ntibibaho icyo twazabagane nuko twe baduhereza amazi amazi akajya aboneka cyangwa bakadushyiraho wenda n'igihe runaka bakatubwiye ati mu gihe runaka muzamubona amazi ishimwe pacifique umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage atangaza kuko iki kibazo kigihari muri uyu mujyi wa Gisenyi by'umwihariko mu mirenge iniwugize ariko agatangaza ko ku bufatanye n'ikigo gishinzwe amazi isuku n'isukura ishami ry'akarere ka Rubavu hari ibigega bishya birimo kubakwa bizafasha mu kubika amazi uruganda rwagirana ruzafasha mu gutanga metero kibe 2023 buri munsi ndetse n'isanwa ry'imwe mu miyoboro yari yanyarangiritse bizatuma ikibazo cy'amazi mu karere ka Rubavu by'umwihariko mu mujyi wa Gisenyi gisigara ari amateka murakoze ikibazo cy'amazi mu karere ka Rubavu kirahari ariko gifitiwe n'igisubizo gusa igisubizo ntikiragerwaho ikirimo gikorwa n'ubundi no gukomeza gusaranganya bishingiye ku midugudu ku buryo abantu babona amazi ariko bitari buri munsi bayabona rimwe na rimwe bishobora kuboneka kabiri mu cyumweru cyangwa se gatatu aho bishoboka ariko hari n'aho bigoranye bashobora kuyabona rimwe cyane cyane ni mu murenge wa Rubavu mu kagari ka Byahi ariko ahandi ubu ngubu nicyo kirimo kugeragezwa gukoresha ariko
abafatanyabikorwa basaka batubwira ko mu gihe kitarambiranye kishobora kuba cyakemutse hano muri uyu mujyi mu mirenge ubwo ni mirenge ine igize umujyi umurenge wa Gisenyi Rugerero Rubavu ndetse na Nyamyumba mu by'ukuri aya mazi dutegereje uru ruganda rurimo kubakwa ruzajya rutanga metero kibe 23 ku munsi mu by'ukuri mu mujyi wa Rubavu ikibazo cy'amazi gishobora kuzaba amateka bivuga ngo mu cyumweru gitaha batubwiraga ko ndetse tutaragera no kubona niho gatoya bashobora kuba bamaze ku kubirangiza kuko icyo barimo bakora no guhuza ibigega n'imiyoboro ku kibazo cy'abatuye mu byahi nabo bavuga yuko bafite ikibazo cy'amazi aho bashobora no kumara n'amezi abiri n'amazari Ishimwe Pacifique atangaza yuko byatewe n'uko uyu murenge uri ahantu hahanamye bityo kuhageza amazi bisaba ubundi bushobozi bwihariye birimo kuba hakenewe na za moteri zizasunika amazi ziyageza muri aka gace ariko akizeza yuko nabo ikibazo cyabo kiri kugenda kigwa ku buryo nacyo gishobora kuzakemuka bya vuba ku batuye mu mirenge ya Bugeshi ndetse na Busasamana nabo kuba bavuga yuko bafite iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije Ishimwe Pacifique nawe atangaza yuko koko iki kibazo gihari gusa ngo kubera yuko iyi mirenge tuyahantu hanamye mu misozi naho ni ikibazo kuba hagezwe amazi ariko agatangaza ko ikiza kinafasha aba baturage ari uko batuye mu bice by'imisozi birimo n'amashyamba bityo bo bunganirwa n'amazi y'imvura ihorigwa muri utu duce Ibarushimwe Bihoyiki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda Rakoze cyane Kevin Christian muratwihangana kubwo yindi nkuru yarigiyemo y'abaturage bo mu mirenge ikora kuri Parike y'Ibirunga mu Karere ka Nyabihu ko bavuga ko babangamiye n'inyamaswa cyane cyane imbogo ziva mu ishyamba maze zikangiza ibintu n'abantu ibi barabivugira ko ngo kuri Noheli hari imbogo yabateye maze yangiza imyaka yabo ndetse ikomereza n'abaturage Gaston Irembere n'ubundi ino nkuru arayikomezanya nayo imbungenge turazifite none ngo ubu hari umukecuru yakubise ihembe uwo mukecuru ari mu bitaro imyaka zarononokaye nasi imbunyenge ndabutwazibura n'abaturage bo mu mirenge ya Karere ka Nyabihu ikora kuri Pariki y'Ibirunga bavuga ko batewe impungenge n'inyamaswa ziva mu ishyamba cyane cyane imbogo maze zikangiza imyaka yabo ndetse zigakomeretsa n'abantu inyamaswa ziratwugarije cyane abo ku ishyamba bo bisanzwe bibabaho ni bisanzwe kuko bageraga nka gutyo wenda bakazigarurira hafi bakamera nk'abazikumiye wenda zigasubirayo ntabwo twebwe cyagaragaraga cyane ku buryo zamanuka ku buryo zaza zikaza kugera hano hafi na kaburimbo ziraza zitwikiriye ijoro zikaza zagera mu giturage zikangiriza abantu zikangiriza imyaka y'abaturage bega zikatubuza umutekano Ibyo aba baturage bavuga barabishingira ku kuba mu cyumweru gishize ku munsi mukuru wa Noheli hari imbogo yavuye mu ishyamba yinjira mu giturage maze igenda yangiza imyaka yabo ndetse ngo hari n'abaturage yagiye ikomeretsa cyakora nk'inzego z'umutekano zaje gutabara maze iyo mbogo zigeresera mu kagari ka Rurengeri mu murenge wa Mukamira wa Karere ka Nyabihu twagiye kubona ari nka 12 tubona imbogo ihubutse muri kiriya gitari mu rushihe kiracyo hejuru imanuka gucira amanuka mu myaka guca abantu nabo bayikomera kugereza kumeza kumanukiye hepfo ubwo noneho nibwo yaje irazi basha kujirihishamo no mu myaka hose muno nta handi itazengurukaga yihishamo ubwo noneho ubwo sinzi ukuntu batabaje abasirikari baraza biyihejuru tubona baramanutse ubwo noneho nibwo baje bayigotera hangaha bahita bayirasa inyamaswa barayica tugiye kubona tubona inyamaswa yitwa imbogo iraje iramanutse cyokora yangirije imyaka myinshi nabwo turi guhunga turi kwirukanka ko baratubwira ngo iricaga ubwo turatabaza turirukanka iramanuka iraza cyokora yicaga imyaka myinshi uri kubona nawe kubireba nk'umuyobozi iramanuka ubwo tutabaza ubuyobozi nabwo buhamagara abasirikari baraza imbogo baraziramanuka kuko kuyibona guca yishe byinshi imyaka nawe kubireba yarangiritse aba baturage kandi baravuga ko bahora n'impungenge kubera ko ngo izi nyamaswa zasohotse mu ishyamba zibahungabanya ikindi ngo zikangiza imyaka bahinze aha akaba ariho bahera basaba inzego zibishinzwe ko zakora ibishoboka byose maze zigakumiriza inyamaswa kandi n'imitungo yangizwe ikaba yakwishyurwa abantu barahungabanye n'ukuza ugahagarara nka gutya n'ubu duhagaze ahangaha ubu twa turi kugenda dufite ubwoba n'ukureba wabona umuntu anyeganyije nk'ikigoro
ukirukanka uti yaje nta gutekana ubu nk'umukecuru ari kubaje gushaka kudushimba akabari masa uva ati narantsanga mu murima ubu nta mutekano dufite turasaba kuko batureba ikintu natwe batugwana kuko dushimo twa twadutegereje kugira ngo tuzadutunge mu iki gihembwe none ubwo turasaba leta ko yaza ikareba ikintu natwe yatugenza tukareba ikintu twabaho ngubu reba ngaha ngaha niho narindegereje amariro none reba ikintu byagenze ndakindu ndi gufatamo ariko nk'ico mwadufasha nk'abantu babaturaje ahangaha imyaka yacu yarangiritse kabisa nimba byakubahirizwa amategeko nk'uko wabivuga kuko n'umuturage iyo yagiye mu ishyamba kwangiza izo nyamaswa arabibazwa icyo dusaba nanukuzitira iryo shyamba pe kugira ngo izo mbogo zitere gusohoka zangirize imitungo y'abaturage zangirize abantu mabona ko hari ikibazo kiremereye twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buvuga kuri iki kibazo maze duhamagaye umuyobozi w'aka karere madame Mukandayisenga Antoinette ntiyaboneka ku murongo wa telefoni tumwoherereje ubutumwa bugufi atubwira ko arwaye ari kwa muganga yagiye kwivuza hagati aho turakomeza kubikurikirana icyo ubuyobozi buzavuga kuri iki kibazo tukazabibagezaho mu makuru yacu ataha mu bice byegereye amashyamba na pariki hakunze kumvikana ibibazo by'inyamaswa zisohoka maze zikinjira mu giturage hanyuma zikangiza imyaka yabo ndetse rimwe na rimwe zikanakomeretsa abaturage cyangwa se zikabica hakaba ariho abaturage bahira basaba ko ibyo bibazo byashakirwa umuturambye kugira ngo abaturiye parike n'amashyamba abature batekanye. Gaston Nirembere, BTN TV. Mubyeyi, nuramukugize umugisha wo kubyara, uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze ubihayire muri Iturize Weho Shop. Niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pamper, lingette, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri Iturize Weho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pamper na lingette bya Iturize Baby. Izi pamper zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Zanje, I wanna spend it on my favorite beer. Broken nakupenda, ikinyobwa kizima nije kwirurwa tubyaye. Murangure, munagure, wowe utazi broken itera hangover. Ntacyo ndarane, munywe mwizihirwe, nta kinyobwa na kimwe kiruta broken yanjye. Bazaniye amakuru meza. Wari uzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane? Nta kindi bigusaba, ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero iri hasi, ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane. Twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose.
Magaze ma Colombi ti terwa ishema no kurimba wambitswe n'aya magazine y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura n'umucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original magaze ma Colombi yivanira iburayi Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB. Telefone ni 078 68 73 74 na 078 54 37 08. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minemi irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera, ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Inzu Samsung yabazani iduka benshi bifuzaga muri Samsung 250 niho nyine urasanga telefone ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha 6 kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ucikwe kandi na telefone za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s na ukunda iPhone muri Samsung 250 uhasangamo ko yose ya iPhone original harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Toujours korite bimuno mu mundi. Kuri Noheli nta kiza kiruta kugirana ibihe byiza n'umuryango. Ngaho tubyine hamwe na Canal Plus, dore decoder iragura 10,000 gusa iriho amasheni yose. Je vis comme dans un rêve. Je ne peux pas vous dire. Ibyiza bya kera kuri Trace Christmas. Anikijwi wigana la Reine des Neiges igice cya kabiri nyega nyega kubwa imyereko ya UEFA Champions League seka wirekuye imbere ya mamane n'abambari be. Ni les vacances, on se met au travail. On va passer. Tout est prêt pour qu'on profite de vous. Komeza n'amakuru yacu. Nyamirambo baturage bavuga ko bakomeje guterwa urujijo n'umurambo wa Mutabazi Leonari w'imyaka 37 asanzwe mu nzu yabagamo yapfuye ubukiko ko yamaze iminsi ibiri yarapfuriye muri iyi nzu. Baturage bakavuga ko hakaba yakorwa iperereza ryimbitse, ni mu gihe bavuga yuko ngo bahamagaye polisi ntihagere, mu gihe kandi abo umuryango w'uyu nguyu baje kuba mukora baramujyana hatarakorwa isuzumwa ngo amenye icyaba cyaramuhitanye. Ndahiro Valence Papier yarakomeza. Amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera Mutabazi Leonari w'imyaka 37 wasanzwe mu nzu yaguranguriragamo ibyuma bishaje ibizwi nka scrap mu mudugudu w'Itetero mu kagari ka Rugarama mu murenge wa Nyamirambo yamenyekanye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV birinze kuduha amasura yabo kubwa impamvu z'umutekano wabo. Bamwe bavuga ko ngo bamwe mu muryango wa nyakwigendera baba bihishe inyuma y'uyu mugambi mubisha, abandi bakavuga ko ngo yaba yanyweye ibinini cyangwa se akaba yararozwe n'abo mu muryango wabo ngo nyuma y'uko yari yagiye gushyingura uwari witabye Imana yagaruka yaryama bugacyaba nawe yamaze kuva kuri iyi si ya Rurembo. Gacuruzaga ibyuma ibi ngibi by'abajyana mu modoka by'abana bazana ko gacuruzaga inyuma. Ese murakeka yaba yishwe nini?
Mu gushaka kumenya amakuru yimbitse ku rupfu rwa nyakwigendera twashatse kuvugana n'aba muri uyu muryango mu burakari bwinshi bashaka no kumena kamera ngo kubera yuko badashaka ko iyi nkuru ijya hagaragara kabatumira oya nago nshaka kwirebamo nyine ndekura muri kamera nyine I know ndanye mfite hari akamera nabitse witumurika mu kamera nago hano ndago twaje nago tugiye please we ask please kuraho kuraho then what is your problem ate kuraho kuraho yaranje kopi so right you are abaturage nicyo cyatumye bashyira amajwi yabejuru bavuga ko kuba banze kugira icyo batangaza ndetse n'umurambuka batohowe mu nzu yabagamo yasanzwe yapfuye ngo babibona mu yindi shusho ikindi ngo nuko banahamagaye polisi ngo ibe yahagera hamenyekane icyaba cyishye inyuma y'uyu mugambi mubisha ndetse anakorwa iperereza ryimbitse ngo nyamara polisi ntigere yakandagira uyu murambo abo mu muryango bahise bawukura mu nzu bwangu wasanzwemo ubundi bamushyira mu modoka yihariye urajyanwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nyamirambo Kimenyi Burakari wemeye kuganira n'itangazamakuru yagize byinshi asobanura ku rupfu rwa nyakwigendera ejo yari agiye gutabara umwe mu bitabye Imana mu muryango w'ikiziguro agaruka ari muzima ajyana hano aganira n'abandi anani bajya kuruhuka so bigeze mu gicamunsi nkuko abantu bari basanzwe bavuga atari ku muntu tubana ko tutamubona bimeze bite biyambaje inzego z'ibanze ari urwego rw'umudugudu kugira bafashe ariko ko inzu yari ifungiye ingufu yari ifungiye imbere ntabwo byaboroheye kwinjira biba ngombwa ko bakoresha ubundi buryo bwo kuraho ibati kugira barebe ko ku muntu yaba arimo se ese abarwaye abagihumeka ikibazo cyaba ari ikihe akobwa ibyago asanga yitabye Imana niyo mpamvu nk'umuryango w'ejo bari kumwe bagiye gutabara kandi bakaba bemeza yuko nta yindi nkurikizi bumva bite uko arabanye n'abandi bite uko ejo ari muzima niyo mpamvu hari mu byo mwibajeho mbere niyo mpamvu utabonye polisi niyo mpamvu utabonye ribu iyo umuryango umaze kubyemerera yuko uyu muntu wacu turumva yuko yazize urupfu rusanzwe rw'ikirago nk'uko umuntu nawe waryamba ugacya witabye Imana nyuma yo kubiganiraho n'izindi nzego dukorana hafashwe umwanzuro kwemerwa yuko bakoresha imodoka yawe isanzwe bityo bakanatwara mu bakuruhukira mu gihe giteganya buri kibo gushyingura w'umuryango udashaka kugira icyo utangariza itangazamakuru ni ubwira bukomeye kuko ntawamenya icyaba cyishe inyuma y'urupfu rwa nyakwigendera murakoze cyane aho twavuga ko banze kugira icyo batangaza itangazamakuru tuhagira ahari umuntu ari mu gahinda ari mu kababaro ntabwo bose bakira akababaro icyarimwe niyo wari uri kumwe n'umuvandimwe mujye muganira bugacya bakubwira ati yitabye Imana nshobora kudahita mbyakira ubundi afite ukuntu yakira ibintu hari niyo mpamvu twavuga batashoboye kubaganiriza bashobora kuba byaturutse kababaro bari bafite ibyo murabyihanganira ariko igihe cya cyose mwaganira kandi bakabatangariza mu by'ukuri tumubajije impamvu polisi cyangwa se urwego rw'ubugenzacyaha ribu ngo babahamagaye ntibahakandagire ahubwo umurambo ugahita ujyanwa n'imodoka isanzwe mu gihe umuntu wapfiriye mu nzu muri buno buryo habanza guterwa imiti mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya covid-19 ndetse hakanakorwa iperereza Kimenyi Burakari yadusubije muri aya magambo icyano bibaza ku cyatakorwa iperereza ryimbitse iperereza ryenteruka hehe rero mbe na mbere ntabwo twavuga ngo ryari ryarenga uwafite andi makuru yose yumva afitanye isano n'uru rupfu yakwegera ubuyobozi bwite bwa leta yakwegera RIB agatanga andi makuru birashoboka ko afite amakuru umuryango udafite nk'uko muri akanya umuryango ubyemeza ariko mbe na mbere bibe n'umuryango niwo bemeza ati uyu muntu wacu turakeka ibi bityo inzego zibishinzwe bigatangira iperereza ariko turashishikariza uwo ari wese uwafite andi makuru y'inyongera nta cyabibazo byakoreka
ikindi ko byihuza na covid bya bitari byo dukeka ko covid kugira iyo arwaye hari ibimenyetso by'ibanze ugira ishaka gutuma wagira ikindi bazo byihari bitewe na muri kumwe akavuga atari ku umuntu afite ibimenyetso binibi kugira makana urabyerekana ikindi twakongeraho nuko ari asanzwe afite ibibazo by'ubuhumekero busanzwe kuva na kera niyo mpamvu umuryango utabishyize imbaraga cyane kuko bazi ibibazo yari asanze arwara bitewe nuko yari aryamye icyo ni ibigomba kuzemezwa na muganga bari kubihuza bitewe ariko waba ugifite andi makuru umwanya uracyahari ku ruhande rw'abaturage bajujuraga mu matamatama bavuga ko batanyuzwe n'ibi ngibi ndetse bakanashimangira ko hakagombye gukorwa iperereza kugira ngo hamenyekane icyaba cyihishe inyuma y'urupfu rwa nyakwigendera BTN TV mu kagari ka Rugarama mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi. Makuru yacu reka tuyakomeze ku makuru ari kuvugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda turahera mu gihugu cya Uganda aho polisi yaho yongeye kubuza Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine kubonana n'abarwanashyaka mu bikorwa byo kwiyamamaza kuyobora Uganda amatora ateganyijwe mu kwezi kwa mbere umwaka utaha ibikaba byabereye mu gace ka Lake Victoria aho bavuga ko aho hantu haburaga ibyangombwa byose byo kwirinda COVID-19 mu gihe igihugu gihanganye n'iki cyorezo polisi ikaba yatangaje ko yafashe Bobi Wine ikamwohereza iwe mu birometero 100 uvuye aho bari bariye ndetse ngo bikureho n'ibihuha byari byavuzwe ko Robert Kyagulanyi yabatawe muri yombi nk'uko byari byatangajwe mu masaha ya kare polisi iriko yatangaje ko hari abayuke ba Bobi Wine batawe muri yombi kubera kwitambika inzego z'umutekano zari mu kazi ndetse no gupfumura amapine y'imodoka zabo ndetse n'abandi bari barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 Bobi Wine na polisi ya Uganda ruhora rugeretse gutabwa muri yombi kwe kongiye kuba no mundi mu kwezi kwa 11 aho kwari kwateje imyigaragambyo gambye ikomeye yanaguyemo abaturage bagera kuri 54 aho yashinjwaga gukoranya umubare urenze wagenwe mu rwego rwo kwirinda COVID-19 uyu mugabo n'umwe kandi batavuga n'umwe na leta bahabwa amahirwe mu matora z'abahanganyemo na Yoweri Kaguta Museveni umaze imyaka irenga 30 ayobora igihugu cya Uganda naho mu gihugu cya Centrafrique abagariye mashyaka y'ikize hamwe yarwanya ubutegetsi buriho kuri uyu munsi yasabye ko amatora ya mbere y'umukuru w'igihugu ntayabagize inteko ishinga amategeko aheruka kubateshwa agaciro kubwiye impuzo amashyiramwe y'amatora yabaye tariki 27 Ukuboza ntabwo yabayemo ukuri ndetse ngo ntahuriye no gushaka ko abaturage ba Centrafrique uruhande rwa guverinoma umuvugizi wayo Ange Maxime Kazagi yatangaje ko amatora yagenze neza ndetse prefecture 13 zose z'iki gihugu zabashije gutora ibiro by'itora 800 byo byonyine ngo bitabashije gufunga mu gihe bigera ku 5,408 byo byafunguye bituma 45% by'ibiro by'itora byari bifungwe kandi abaturage babasha gutora biteganyijwe ko ibya mbere mu byavuye amatora bizatangazwa tariki ya 4 ukwezi kwa mbere n'uyu mwaka n'umwe tugiye kwinjiramo naho bya nyuma mu byavuye amatora bikazatangazwa tariki ya 14 Mutarama naho mu gihugu cya Yemen ku kibuga cy'indege cya Aden haturikiye ibisasu ubwo indege yari itwaye abagize guverinoma nshya yarimaze kugera ku kibuga cy'indege abagera kuri 23 nibo bamaze gutangazwa ko bahasize ubuzima mu gihe abarenga 50 bakomeretse ibi bikaba byabaye ubwo bagenzi bavuye mu ndege yarimaze gukoza amapine hasi akaba habanje guturikira igisasu nyuma y'iminota mike cyaje gukukirwa n'ibindi ku kibuga baraho batangira gukiza amagara yabo iyi ndege yari itwaye abagize guverinoma nshya y'ubumwe bakaba bahise bahungirizwa mu ngoro y'umukuru w'igihugu iyi guverinoma ikaba yashyizweho tariki ya 18 ku kwezi kwa 12 ku bufatanye na leta ya Arabie Saoudite kugira ngo babashe guhashya inyeshyamba z'abahutisi bafashwa na Iran bakaba banagenzura igice kinini cy'amajyaruguru y'iki gihugu binavugwa ko aribo bashobora kuba bihishe inyuma y'iki gitero Yemen ikaba imaze imyaka 8 mu ntambara y'urudaca kikaba igihugu abaturage bayigojwe n'inzara ndetse n'ibyorezo bigiye bitandukanye tutibagiwe n'iki ngiki cya COVID-19 tariki 30 Ukuboza mwaka 2006 nibwo Saddam Hussein wabaye perezida wa Iraq yishwe anyonzwe nyuma y'uko urukiko rukuru muri icyo gihugu rwari rwampamije ibyaha by'intambara n'ibyibasiye inyokomuntu Saddam Hussein Abd al-Majid al-Tikrit
wabaye perezida wa gatanu wa Iraq yavutse kuwa 28 Mata igihumbi 1937, akaba yari afite abagore batatu aribo Nidal Alhamdan, Samira Shabdale na Sajida Talfa, akaba yarabyaranye abana batandatu barimo Uday, Lagarde, Kusai, Hala ndetse na Lana Hussein. Agana mu gihumbi 1979 nibwo Saddam Hussein yageze ku mwanya w'umukuru w'igihugu nyuma yo kwegura kwa Ahmed Hassan al-Bakir. Kwa 17 2013 perezida wari uyoboye Amerika George W. Bush yategetse Saddam kuva ku butegetsi bitarenze amasaha 48 cyangwa hagakoreshwa uburyo bw'intambara, ndetse avuga ko nanava ku butegetsi Amerika ikeneye kugira uruhare mu ishyirwaho rya guverinoma nshya no gushaka ibitwaro kirimbuzi byavugwa ko biri muri iki gihugu. Saddam yanze kubyo bizamaze kuwa 20 werurwe yagabwaho igitero n'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifatanyije n'izibura, yokejwe igitutu raswaho n'indege yabonye ari byinshi bikomeje kwangirika yemera kuva ku butegetsi ngo arokore ubuzima bw'abanya Iraq. Ingabo za Amerika n'iz'Uburayi zigaruriye umurwa mukuru Baghdad, maze Saddam yabangira ingata ajya mu buhungiro. Saddam yafashwe yasanzweho yari hishe mu ndaki yari hafi y'ubuhunikiro muri Tikrit, nubwo yari afite intwaro ngo hise amanika amaboko abonye abasirikare ba Amerika nta sasu na rimwe arashe. Mu kwakira mu mwaka 2015 nibwo Saddam ngejejwe imbere y'urukiko rukuru rwa Iraq. Urukiko rwari rumaze gutangira gahunda yo kuburanisha abari bagize guverinoma yatsinzwe. Mu rubanza rw'amaze amezi 9, Saddam yahamijwe ibyaha byibasinye ku muntu birimo kwica bigambiriye gufunga abantu binyuranyije n'amategeko, kwirukana abaturage mu gihugu no kubatoteza, maze hanishwa kwicwa amanitswe. Ku wa 30 Ukuboza mwaka 2013 habura umunsi umwe ngo umwaka urangire, ubwo ni itariki nk'ingi n'ubundi turiho, nibwo urukiko rwashyize ibikorwa igihano cya Saddam Hussein yahawe, maze haranyongwa. Bivuze ko imyaka 14 irashize Saddam Hussein anyonzwe. Eka mu kanya gato twamaze gatoya turagaruka n'amakuru avugwa mu mikino. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus, turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex, kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwe ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere Leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimentation za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07 788 30 68. 02 turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri, hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisiga uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika, maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Dukomeze mu nzira y'iterambere na Liva Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya Kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Liva Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria. Nubunane Tecno Yes Phone tubafite igizaga hebuzo, ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64, ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion. Tunagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Pouvoir 4 ibika umuriro iminsi na yose n'izindi nyinshi. Abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto, amafrigo, televiziyo za furate, za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya
ya Noheli shushe na Tecno Yes Phone. Dusange mu mugi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse telefone cya Rutura kanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashira hamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center. Uzibuke kandi gusaba ikarita guhesha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo. Maxline n'uruganda rukora amarangi meza y'akataraboneka nka Silicon Wall Master. Iri rangi ninga bifasha inyubako izirinda ibiza byose byabiva ku mvura, imirasire y'izuba cyangwa ibyonona n'inkuta byose. Inzu n'inyubako zanyu zose zikagira uburambe. Silicon Wall Master ni karite ikaba yujuje ibipimo mpuzamahanga kandi ibereye abanyarwanda bose. Uretse Wall Master tubakora andi marangi atandukanye harimo Weather Guard, silk zitandukanye, amarangi yo kuri plafond n'andi marangi yo kudekora utasanga handi. Maxline murayisanga muri Free Zone. Wanahamagara 0718 14 69 884. Maxline.